Izina Divine ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Igitaliyani aho risobanura umuririmbyikazi ufite ijwi ryihariye. Ba Divine usanga ari abakobwa barangwa no kugaragaza ibyo batekereza, bakagira inzozi nyinshi kandi bakagira umutima w'impuhwe, ndetse bakaba bakunda ikiremwa muntu. Aba ari umukobwa ukurura abantu, akagira igikundiro kandi agahorana akanyamuneza mu maso, ku buryo kuganira na Divine rwose birangira nawe wishimye. Iyo mpamvu niyo ituma bagira inshuti nyinshi kandi zose bakamenya kubana nazo mu buryo ubwo ari bwo bwose. Uko inshuti yose yaba iteye, ntabwo bigora Divine kuba babasha kubana. Ni umukobwa w'umunyembaraga uharanira kugera ku nzozi yiyemeje kandi agakora uko bashije zose rwose akabasha kuzigeraho. Akunda ubuzima bwiza, akanga cyane ubuzima bubi, akaba ariyo mpamvu akora uko ashoboye kose icyo byamusaba cyose. Divine akagerageza no kuba yarwana cyangwa se yakwirinda ubuzima bwose butagenda neza. Mu buzima bw'urukundo, mu guhitamo umukunzi, Divine akurikiza umutima we nama, ntabwo agendera ku butunzi cyangwa se nanone ku izina ry'umuntu, ahubwo agendera kuko yiyumva ndetse n'uko abona umuntu. Divine yagukunze nubwo abandi bose bamukwangisha, nta na kimwe byamara kuko akurikiza umutima nama wonyine. Mu muryango, Divine ashimishwa n'ibintu bihenze byo mu nzu kandi agashaka ko umugabo we nawe amushimagiza, maze akamubwira ko ari we mugore mwiza cyangwa se ko ari we mukobwa mwiza urengeje abandi. Mu buzima bw'urukundo kandi, Divine akunda umusore uzi gusetsa, uzi kuganira kandi w'umwana mwiza, ku buryo Divine azajya abasha kubona icyo kwirata cyangwa se kubwira bagenzi be ko yahisemo neza. Imirimo itandukanye Divine aba yakora harimo ijyanye no kwita ku kiremwa muntu, kuko ari umukobwa ugira impuhwe nyinshi kandi n'urukundo. Yabasha kuburanira abababaye kuko yanga akarengane, kandi akaba ari umukobwa w'umuryango kuko usanga abantu bose bamwiyumvamo. Ibyo ngibyo rero bigatuma ashobora gukora imirimo itandukanye yamuhuza cyangwa se yatuma akomeza kubana n'umuryango we. Ikintu kijyanye n'icungamutungo ntabwo Divine agikunda, ndetse ntabwo yabasha kugikora neza kubera yuko yanga kubangamirwa no kutagura ikintu kandi afite ubushobozi. Ibyo ngibyo rero bikaba ari ibintu bishobora gutuma asesagura. Iyo mpamvu niyo abahanga bahera bamugiraho inama yo kutinjira mu bintu byose bijyanye n'icungamutungo. Muraza gukomeza kutubwira n'andi mukeneye tuzayababwire mu bindi biganiro byacu biri imbere.